Ntegereza kuvuga ibice bitatu ku buzima bwa mama. Ndavuga ubwana bwacu, ukuntu yatureze n'umuntu yari we, ukuntu byose byarangiye. Imana y'ubushobozi tubivuga. Twakuze dufite mama gusa, abatuje barabizi, ntabwo twakuranye papa. Mama yari papa na mama. Ikintu gitangaje mu bintu byose, ntabwo mama yagize amahirwe no kubana na papa, ariko mama yadukundishije papa. Ntabwo ari abagore benshi bakora icyo kintu. Papa yamushushanyije nk'intwari, tukaba dushaka gusa nka papa twese. Ariko nyuma amaze gukura niba nabitekerejeho, nsanga ntibaza impamvu atubwira papa kandi atigeze abana na papa. Gusa mama yari intwari ikomeye cyane mu buzima bwanjye, abangiriye ubwenge. Ukuntu yatureze twigaga ku bigo byiza, ntabwo yari afite amafaranga arenze cyangwa se afite ubutunzi bukomeye, ariko mama niwe muntu watangaga ibintu byose kugira ngo tugire icyo tugeraho. Nk'uko abamama zazo bivuze n'abandi ba famiye, yadukoreshaga devuwari twese uko turi batatu ku ishuri. Tuvuye ku ishuri yakoraga kuva saa mbiri kugeza saa mbiri. Ntabwo nzibagirwa ko ibyo twakoraga devuwari, ibyo twakoraga devuwari ugasanga mama yasinziriye ko yabaga arushye, ariko ibyo byose ubu niko mbisobanukiwe, ntabwo nari mbizi icyo gihe. Nakuze ndi umwana ukubagana cyane muri fami. Narakubaganaga cyane. Ibyo rero byatumye baza kunyihanganira ntabwo byoroshye. Byatumye mama anyigisha ibintu byose yari azi. Yanyigishije gucuranga, yanyigishije kuririmba, yanyigishije kubyina. Byose ibyo nzi uyu munsi nabibwiye kuri mama. Ariko hari ikintu gikomeye kurusha ibindi yanyigishije. Yanyigishije gukunda Imana. Natangiye kwiga mu itorero nkiri mutoya, mama akajya ambwira ngo si we uzarota ndirimba imbere ku rusengero. Ntangira kuririmba, ntangiye kubona bitagishobotse, njya muri secular music. Abanza kubabara, arambwira ati akini dadusi takiwe imbere bityo. Ariko nyuma aza gusa nk'ahaberetse. Izina ryanjye ubundi nitwa Meddy. Ahantu ryavuye ni n'umupasiteri wabwirije mama kugira ngo akizwe, anyitira izina rye. Uyu munsi kuba mpagaze mbona ifoto ya mama imbere yanjye, ntabwo nahenze ko uyu munsi uzagera. Nkiri umwana najyaga mubaza ese mama uzapfa, kuko anje ataravuka nibyo ari mutoya. Nahoraga ndi iruhande ya mama na umwana mutoya, akajya ambwira ngo muzasaza ngo mbaga kecu ngo hanyuma ngende. Ariko ntabwo nigeze numva ko icyo gihe gishobora kugera. None uyu munsi wageze.
ntabaravuga ko mbabaye gusa ariko ndishimye at the same time kuko igihe yari arwaye cyangwa icyo ndashimira Christian ubikoze byose ari kumwe nawe buri munsi ajya mbahamagara kuri FaceTime Christian akaba ari kumwe na mama buri munsi amuhamagara mu gitondo akamubwira ati mama ari kuhapfi akamubwira ati ngiye kumureba ariko sinabonaga ko nawe ari kuruha kugeza umunsi umwe hari umuntu wese wambwiye ngo Christian ati akeneye support ati kuko niyo akora ibintu ubona ari gutitira hanyuma rero mama arwaye ari ikintu cyangumye ku mutima twajya tuvugana nk'uko mama Jose yavuze yagize inzozi zigera nko kuri enye cyangwa eshanu akajya azimbwira nkubwira ati mama cyane iyo bitu akambwira ngo yabonye igihe kuko yari arwaye akajya ajya muri yari conscient ubundi yagiye yabaga atari conscient akambwira ngo nakomeje mbona hari abamama bambaye imyenda y'umweru baje kuba amafleur yambwiye nk'inshuro eshatu ariko iyo yavugaga asa nk'aho yashaka gukomeza kujya aho ngaho yabonaga hari isomo nize rikomeye muri ibyo bintu byose aryo mama yigishije ubuzima ntacyo buvuze nta mana irimo hari abashaka kumenya imana ari uko ubuzima bwabo bugeze ku iherezo hari n'abamenya imana kuko bagiye mu bibazo ariko mama yamenye imana kuva akiri mutoya atwigisha uwo muco uyu munsi nubwo mbabaye ko adahari ariko nshimishijwe ko ndi 100% sure ko ari mu ijuru nibyo byiringiro mfite byonyine igihe rero mama yagendaga nahamagaraga Christian kuri FaceTime Christian arambwira ngo mama nahenda Christian rero afite ukuntu avuga ibintu bikora ku mutima ariko nawe ntabyo azi arimo aramara mu maso aravuga ngo dore umugore wabyaye cyishako ntabwo nzi ibyo agiye gukora mama yakundaga famiye iki ni ikimenyetso kigaragaza ko mama yakundaga famiye kuba muri hano mu isi igihe nazaga mvuye muri amerika nje mu rwanda yambwiye ngo tujye kureba kanaka ntanavuka akamwira tujye kureba tante kanaka tujye mama ndarushye akamwira ati no tujye kubasuhuza uyu munsi nibwo mbyumva ibyo bintu byose yakoraga ukuntu mungana mwese hano ni ukubera mama ujyanye na kariyeri yanjye y'umuziki hari igihe nabaga ndishyiye n'imvuye mu bitaramo mama akamuhamagara amasaha cyenda z'ijoro akamenya ngo ukwapi nkaza kumureba mu rugo asanga atararyama ashobora kunegereza kugeza saa kumi za nijoro kugira ngo tuvugane tukavugana ko njye nkiri umwana ndi bucura nakunda kuganira na mama cyane donc nigiye akunda kubwira ama histoire naho ubwo byo kurimba byavuye kuko yabwiraga ama histoire y'urukundo izo ndirimbo so nakuze kubera ibyo mama yambwiraga byaje kwimanifesta mu buzima bwanjye
Ikintu nazibaye gikomeye kuri mama ni uko tukiri abana mbere yuko tujya kuryama yaraduhamagaraga twese tukaririmba indirimbo ikuranya no guhimbaza tugasenga waba urushye waba utarushye waba uri gusinzira waba uri maso nagomba gukora icyo kintu uyu munsi rero ushobora kubashimira mwese imiryango n'inshuti muri hano muri kudufasha bino bintu byose biri kubera hano ni ibintu tutazibagirwa kuko ntabwo byari byoroshye mana wabe umugisha kandi mukomezanye urukundo mufite tuzakomeza uko mama yatwigishije gukunda famiye no kugira inshuti n'abavandimwe murakoze cyane mama ndagukunda cyane ndagukumbuye mama ntabwo yari mama wanjye gusa yari n'inshuti magara yanjye igihe twabaga turi mu rugo njye natwaraga turi kuvugana buri kanya ndi inyuma ye yabaga ari imbere yanjye ndi inyuma ye turi kugenda turi mu ma histoire yajya twajya guteka the same thing everything turi kumwe igihe twese hano igihe twahuraga nka shock cyangwa ikintu kiri kudukomera mu buzima ukagenda ukamwegera ikintu yakubwiraga cya mbere yakubwiraga shikama komera rero muri iki gihe ayo magambo wambwiye mama niyo ari kungomeza cyane cyane bimwe biri kongera nkumva birananiye ariko nkahita nibuka amagambo wambwiye akangomeza kandi ayi poromise njyewe ubundi ndi umuntu urira cyane ariko mama kuba yarabizi cyane rero yarambwiraga aje komera mu mukobwa ukomeye rero nta kintu uba komera wowe ndashima igihe cyose twavuganaga nzagukumbura cyane amahisitari yawe wambwiraga yo ku kazi ayo muri pami aya kera nzabikumbura cyane cyane igihe yari arwaye agiye muri HDU atari kubasha kuvuga nararyamye rimwe nijoro ndamurota ndota ameze neza murota ameze neza mbese ndamubwira mama sha wayiro arwaye ariko ubu ngubu ndi kubona umeze neza ubu ngubu sasa ubuzima bujya gukomeza dukomeze nka kera mbona arasetse and then bitabyuka ndashima imana ko mama yansuye mu nzozi akanabona ari guseka mama ndagukunda cyane nije kukwereka umukunda cyane kandi ukumbi yabaye mama Arakozwe, arakozwe.